Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana buri munsi, tubahe ikaze kuri YouTube channel ya Tsindira Provisoire. Ese nawe wifuza kwiga amategeko y'umuhanda, kumenya ibyapa n'ibisobanuro byabyo, kwitegura gutsinda ikizamini cya Provisoire 100%? Reka tubafashe gutsinda kandi mu gihe gito. Niba ugeje kuri iyi channel aribwo bwa mbere ukaba utarakora subscribe, nyamuneka kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, ujye ubona amasomo yose tugenda dushyiraho ya buri munsi, utazajya ucikwa. Intego yacu ni kora rimwe utsinde, dutsinde, tsindira Provisoire yawe. Nyamuneka hano dukosora ibizamini biba byamaze gukora mu kizamini cya Provisoire buri munsi. Iyo wamaze gukora subscribe, dukosorera hamwe mene ibyo bizamini. Kandi iyo twakosorera hamwe mene ibyo bizamini, kubera ko ibibazo biragaruka, hari igihe ujya mu kizami ugasanga ibibazo 10, ugasanga ni muri bya bindi twamaze gukosora. Rero niyo mpamvu tuba tugomba kubana muri buri videwo yose dukoze, ukamenya ibibazo biba byabajijwe tukabikosorera hamwe, kuko nibyo bituma bigufasha kuba wagera ku ntsinzi kandi mu gihe gito. Menya ibyapa byo gutambuka mbere. Uyu munsi rero muri videwo tugiye kurebera hamwe icyapa gisobanura ngo tanga inzira. Icyapa gisobanura ngo tanga inzira kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Nicyo tugiye kurebera hamwe muri rino somo, maze turebe n'ibibazo bikunzwe kubazwa kuri icyo cyapa, kubera ko kibazwaho ibibazo birenga 3. Mba ngomba kubibasobanurira mbere y'igihe kugira ngo nujya mu kizami ugahura na mene ibyo bibazo uzabikore neza. Amategeko y'umuhanda, ibyo utari uzi ku cyapa kivuga tanga inzira. Turarebera hamwe ibibazo byose bibazwa ku cyapa kivuga tanga inzira. Se ibyo bibazo urabizi? Uraza kutubwira muri komenti niba wari usanzwe ubizi, cyangwa se tubwire muri komenti niba gutegura amasomo nk'aya ngaya ari ingenzi abafasha, tujye dutegura n'andi menshi cyane. Icyapa rero cyatanga inzira nk'uko nabibabwiye ni iki ngiki uri kureba kuri sikirini yawe. Iki cyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera. Iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere nk'uko nabibabwiye hejuru. Gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura ndetse n'ubuso mu ibara ryera. Umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze ahantu hari kino cyapa agomba gutanga inzira ku bindi binyabiziga bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere, bikabanza bikagenda. Nyamuneka niba uri umuyobozi w'ikinyabiziga ugahura na kino cyapa, uba ugomba kubanza guha ibinyabiziga bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere bikabanza bikagenda. Mene bino byapa bikunze kuba biri ahantu hari inkomane, umuhanda umwe winjira mu muhanda munini. Umuhanda muto winjira mu munini rero hagomba kuba hari kino cyapa kiba kiburira umuyobozi uri muri uwo muhanda, kimubwira ko agomba guha inzira ibinyabiziga biri mu muhanda munini bikabanza bigatambuka mu gihe usanze bihari, ariko mu gihe usanze bidahari urakomeza. Rero tugiye kurebera hamwe ibibazo bikunzwe kubazwa kuri kino cyapa gisobanura ngo tanga inzira. Ikibazo cya mbere bakunda kubaza kuri kino cyapa kiba kigira kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe urabona iki cyapa gisobanura iki? A. Tanga inzira. B. Icyago. C. Icyerekezo kimwe. D. Ntihanyurwa. Musore, urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A ni tanga inzira, cyangwa ni B ni icyago? Ese ni C ni icyerekezo kimwe, cyangwa ni D ntihanyurwa? Hano igisubizo cy'ukuri ndakeka wamaze kukibona, kuko haruguru twamaze kubisobanura. Niba wakurikiye twagendanye, igisubizo wamaze kukibona, nta kindi hano igisubizo ni A. Iki cyapa kiba gisobanura ngo tanga inzira, tanga inzira. Nyamuneka iki cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura ndetse n'ubuso bwera. Gisobanura ngo tanga inzira. Twakomeje no ku kindi kibazo cya kabiri gikunzwe kubazwa kuri kino cyapa. Ese iki cyapa gisobanura iki mu nkomane? Wowe ubona iki cyapa gisobanura iki mu nkomane? Nyamuneka ibibazo bikubazwa buri munsi mu kizamini cya provisoire, niyo mpamvu tuba twafashe umwanya tukongera tugategura mene bino bibazo kugira ngo tubyiyibutse, kubera ko ejo uba wagenda ugahura na bino bibazo, ariko iyo twamaze kubyibutsa tubyikorera hamwe, tubisubiriza hamwe, ujya mu kizamini ugahita ukora rimwe ukazana provisoire yawe. Niba utarakora subscribe kuri iyi channel, kora subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'andi masomo yose tugiye dushyiraho, kuko amasomo dushyiraho ni ayagufasha ukaba wagenda ugakora rimwe ukazana provisoire yawe. Hano rero kuri kino kibazo cya kabiri, ese wowe urabona iki cyapa gisobanura iki mu nkomane? A. Tanga inzira ku binyabiziga binini. B. Gabanya umuvuduko uhe inzira abanyamaguru. C. Tanga inzira ku binyabiziga bigenda mu muhanda munini wegera. D. Tanga inzira ku binyabiziga biturutse iburyo bwawe. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni tanga inzira ku binyabiziga binini, cyangwa ni B, gabanya umuvuduko uhe inzira abanyamaguru? Ese ni C, tanga inzira ku binyabiziga bigenda mu muhanda munini wegera, cyangwa ni D, tanga inzira ku binyabiziga biturutse iburyo bwawe? Hano ndizera nawe wamaze kubona igisubizo, kuko niba twagendanye haraguru byose twabisobanuye neza cyane. Igisubizo hano nta kindi ni C, ni tanga inzira ku binyabiziga bigenda mu muhanda munini wegera. Nyamuneka bino bibazo ugomba kubikora neza, kubera ko mba maze kubibasobanurira mbere y'igihe. Niba wari wahisemo inyuguti itari C, ubutaha nizeye ko uzahitamo C, wamaze kumenya igisubizo nyakuri. Iki cyapa rero mu nkomane kiba gisobanura ngo tanga inzira ku binyabiziga bigenda mu muhanda munini wegera. Nk'uko nari nabisobanuye haraguru, iki cyapa niba kiri mu muhanda muto winjira mu muhanda munini, ubwo ni inkomane igizwe n'umuhanda munini, hakaba hari n'undi muhanda muto uri kwinjira, hakaba hari kino cyapa. Ni uko wowe muyobozi uri mu muhanda muto uri kwinjira mu muhanda munini, hakaba hari iki cyapa, ukaba usanze mu muhanda munini harimo ibinyabiziga bigenda, uba ugomba kubiha inzira, uba ugomba gutanga ibyo binyabiziga binini biri mu muhanda munini bikabanza bigatambuka. Rero kino kibazo rwose ntikizongere kukunanira, igisubizo ni C. Twakomeje n'ikibazo noneho cya gatatu kibazwa kuri kino cyapa. Iki cyapa gisobanura iki aho banyura bazengurutse? Ese wowe iki cyapa urabona gisobanuye iki aho banyura bazengurutse? A. Tanga inzira ku binyabiziga biri mu muhanda munini. B. Tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. C. Tanga inzira ku makamyo na za otobisi. D. Ibisubizo byose, ibinyabiziga byose uretse amapikipiki bigomba gutanga inzira. Wowe urabona ni igisubizo cy'ukuri iki? Ese ni A, ni tanga inzira ku binyabiziga biri mu muhanda munini, cyangwa ni B, ni tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso? Ese ni C, nitanga inzira ku makamyo na za autobus, cyangwa ni D, ibinyabiziga byose uretse amapikipiki bigomba gutanga inzira? Nyamuneka hano menya ko iyo tugiye kwinjira aho banyura bazengurutse tuba tugomba kwinjirira iburyo, igihe cyose twinjirira iburyo. Mu ndimi z'amahanga ubwo naho twita muri rond-point mu ndimi z'amahanga, tuba tugomba rero kwinjirira iburyo. Rero ubwo nta handi tuba tugomba gutanga inzira, ni ku binyabiziga biri guturuka ibumoso bwacu. Ubwo tuba tugomba gutanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Igisubizo cy'ukuri ni B. Noneho twakomeje n'ikindi kibazo gikunzwe kubazwa kigendanye na kino cyapa, cyo kibazwa mu buryo bw'ishusho. Ese hano mba ngomba gukora iki? Ikibazo cya kane, ngomba gukora iki? Wowe uri kureba iyi shusho uri kubona hano ugomba gukora iki? Niba uri kureba neza uri kubona hariho icyapa cyatanga inzira nk'uko twamaze kukiga haruguru, ariko niwongera ukareba neza hari amagambo ahanditse kuri icyo cyapa, handitseho stop, noneho hakaba hariho metero 100, stop na metero 100. Wowe uri kubona hano ugomba gukora iki? Ese ni A, ni uguhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda, cyangwa ni B, guhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa? Ese ni C, gutanga inzira nkanahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kureba iyi foto cyangwa se iyi shusho urabona hano igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni uguhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda, cyangwa ni B, ni uguhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntararenga kuri iki cyapa? Ese ni C, gutanga inzira nkanahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nyamuneka ndizera nawe wamaze kubona hano igisubizo cy'ukuri. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ni uguhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa. Twakomeje no ku kibazo cya nyuma. Ikibazo cya nyuma kiragira kiti: umuyobozi w'ikinyabiziga yakora iki gihe ageze aho banyura bazenguruka? Ese wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki wakora ugeze aho banyura bazenguruka? A, tanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. B, tanga inzira ku binyabiziga bemereye gusa. C, tanga inzira gusa niba uri mu nzira ya kabiri n'iya gatatu isohoka. D, komeza kuko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bagomba kuguha inzira yo gukomeza. Wowe urabona ni igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, nitanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka, cyangwa ni B, nitanga inzira ku binyabiziga biremereye gusa? Ese ni C, tanga inzira gusa niba uri mu nzira ya kabiri n'iya gatatu isohoka, cyangwa ni D, komeza kuko abandi bayobozi b'ibinyabiziga bagomba kuguha inzira yo gukomeza. Nyamuneka hano nta igisubizo, nta kindi usibye A, ni ugutanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Nyamuneka niba ugeze aho banyura bazenguruka uba ugomba gutanga inzira ku binyabiziga byamaze kwinjira aho banyura bazenguruka. Rero wowe urebye iyi video ukayisoza, Ndagushimiye cyane, kandi niba hari ikintu ukuyemo cyangwa se ukabona iyi video ari ingirakamaro cyane, yatuma ugera ku ntsinzi, kuko harimo ibibazo nyine bikunzwe kwibanda kuri kiriya cyapa gisobanura ngo "Tanga inzira", ariko biragoye ko wapfa kubisubiza udasobanukiwe neza kiriya cyapa gisobanura ngo "Tanga inzira", kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere. Rero ndizera ko umaze kubisobanukirwa. Ibibazo byose bibazwaho ugomba kuzajya ubikora 100 ku rindi. Rero nugenda utarayikinze iyi video, wandike muri comment utubwire ko iri somo rigenze, ndetse niba twanakomeza kujya dutegura aya masomo, kubera ko nayo adufasha kuba twagera ku ntsinzi mu gihe gito cyane. Amahirwe masa rero, mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Ntugende udakoze subscribe kuri iyi channel niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana buri munsi.